bihe byiza kuri wowe wako subscribe kuri Gasuku Media TV no muhungu w'abanyarwanda Jesse kizo amipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore abantu benshi cyane rero bakomeza kugenda bambwira bati Jesse kizo amipanga turagira ngo tubwire amakuru y'intambara zirimo zarabera muri Republika ya Demokarasi ya Kongo ese bihagaze bite nanjye amakuru amaze kongeraho muri aka kanya niyo mba ngiye kubabwira ko ngiye majyaga kubabwira amakuru amba nizeye neza cyane kandi amakuru aba atariho ivumbi andi makuru yose mugenda mwumva hirya no ino cyangwa se abandi bantu muzagenda mubona ngo barababwira ngo inkuru kugwa no baba bahimba himba ariko giye wa makuru mbazanira ni amakuru muba mutasanga ahandi reka rero mbabwire murabizi neza ko Republika ya Demokarasi ya Kongo yesigaye yarakodesheje abacancuro ngo baza kuza kwirwanirira yakodesheje abacancuro baza kuza kuyirwanira bayihereza ngo ibikoresho by'intambara bikomeye cyane bishobora kuba ngo byabafasha gutsinda urugamba barimo bararwana hamwe na M23. So kuri uyu munsi amakuru amaze kongeraho nuko Republika ya Demokarasi ya Kongo yafashe abarusiya ibahereza Sukhoi 25. Noneho umurusiya wagombaga kurashisha Sukhoi 25 aho kugira ngo agende ajye kurasa abo bahanganye aragenda yirasira muri maji amakuru mfite nuko utumayimayi tugera mu ijana rwose umurusiya yadukozemo akazi aduhingamo ubudehe twose aratwica urumva ubundi ukuri kuzahora gutsinda iyo umuntu arwanirira ukuri buri munsi rwose ahora atsinda ni nayo mpamvu abanyekongo bagakwiye kwicara bakareba uburyo bavugana na M23 bakagira ibyo bumvikanaho kugira ngo ibintu byose bibashe kuba byarangira mu mahoro kandi nta muntu n'umwe uhabohotewe cyangwa se uhasize ubuzima ngayo nguko rero ibi mbabwira nta wundi muntu uzabibabwira ngenda nkatohoza amakuru ijana ku ijana tanu kwa tanu nkayazana namara kuyazana nkayabahereza ahangaha kugira ngo namwe mujye mubasha kungukirwa atazagira umuntu uza akakubeshya ngo reka izamipanga ngo njyewe ngo bambwiye ngo gutya na gutya ngo none ngo gutya no amakuru yizewe nta handi wayasanga uretse gusa kuri Kasuku Media TV abantu benshi hano bakeneye andi makuru mujye mwandika muri comment mutubaze ngo ese bimeze bite hirya no hino n'ahandi tuzaba tugenda tubagezaho amakuru abagenda acicikana hirya no hino ngayo nguko rero iyi ngiyi ni Kasuku Media TV ni wa muhungu w'abanyarwanda Jesse kizo mpanga icyogere mu nkuba mukore subscribe cyangwa murorere.